turabasuhuje kandi turabifuriza kugira ibihe byiza aho muherereye mudukurikiye kuri Primo Media Rwanda. Abatameze neza namwe turabihanganisha, tuzi ko hirya baba bashyingira hino bashyingura. David uramahoro wowe? Ngenda amahoro kuko ntabwo nashyingiwe ariko sinandashyinguye. Urumva ko iyo wihanganishije bamwe abantu muri ibyo bicuko ari bibiri, abarwaye, abarwaje, abagize ibyago, hari nubwo tubikurura tukabishyira hamwe twese tukavuga tuti nubwo waba utazi umuntu ariko ukabifiringa ukuntu we ameze, ukakurizaho nubwo hari ukuvuga uti wihangane kurwaye, wihangane kuwagize ibyago. Bivuze ngo niyo mvuze gutya ngo ngiye ubwanjye bisa ntibitamfataho moja kwa moja, ariko nka sosiyete ya muntu uko tubayeho kwa bantu babaho ntibitubuza kujya muri iyo muri ubwo buryo muri iyo empathy yufite izo situasiyo izo mu kwari nko kubivuza haruguru. None turi kubona diplomasi ikomeye cyane hagati y'ibi bihugu byacu byo mu karere, harimo cyane cyane u Rwanda. Kuko urabona ko ministri w'ingabo ari muri mu Burundi, yajyanye ubutumwa bwa perezida wa Repubulika Bujumbura. Yego, General Kazura ari mu Bufaransa. Hanyuma ku rundi ruhande ariko General Muhozi nawe ari mu Rwanda. Abajenerali batatu muri diplomasi muri circulation. Tangira tubwire uko ishusho ngari yabyo iragaragara ite, uburyo ibihugu bibana cyangwa bishobora kubana, nibyo pe hashobora kubamo ikintu twakwita kubana mu imibano hagati y'ibihugu n'undi babyita diplomasi. Ariko ikimekinga niyo zikuri bituma gushaka kuvuga entre France et Rwanda, hagati y'u Rwanda n'u Bufaransa, hagati y'u Rwanda n'u Burundi, hagati y'u Rwanda na Uganda. Abahanga kundusha bazabidusobanura ku buryo bwisumbuye no mu makomante n'iki byose bazatubwira, ari nacyo twibazaho. Niho hari paradox, ndimo kuvuga impamvu ki uraza kunyibutsa ko ntabasha kwibuka amazina muri izi kese turimo twabonye n'igihugu uvuze haruguru. Wenda u Rwanda na France ntabwo tubashyira imbaraga nyinshi kuko basa nk'abari mu kintu nakwita nk'ukwezi kwa buki mu bintu bijyanye n'umubano. Umubano w'u Rwanda n'u France umeze neza mu myaka itari mikeya, nubwo hari igihe wigeze kuba utameze neza. Ngo tuze gushyiramo question ikibazo cy'uko tutabonye wenda rythme navuga ni ntambuko, sibyo? Ari yuno mudihora urawumva donc rythme nka danse, sibyo? Rythme ya nyakubahwa Vincent Biruta na Jean Yves Le Drian, urumva? Wenda icyo kibona ko abakuru b'ibihugu entre President Macron na His Excellency Paul Kagame basa nk'aba bagaragaye muri iyo diro en personne ukababona. Perezida Kagame i Paris, Emmanuel Macron i Kigali, aho nta kibazo, nta n'ibitutu bavuga byinshi, ntibituza no kubivuga ariko nanone urumva. Ariko ukaza ukareba nko mu kuzahura umubano w'u Rwanda n'u Burundi, wagiye wumvamo uyu Colonel Nyakarundi na Colonel Musaba mu nzego z'ubutasi. Noneho iyo paradox irava hehe rero? Ya paradox abantu bazi politique et relations internationales n'iki byose baraza kwibaza ngo kubera icyo tutarimo kubonamo umurindi, umurindi ritme n'ibyo byumvikana neza, umurindi wa Dr. Biruta mwinshi tete a tete ukabona na Odongo wa General Odongo aho turahagera, sibyo? Hagati y'u Rwanda n'u Rwanda noneho ukabona Dr. Biruta, Dr. Shingiro nako Minister Shingiro n'iki byose ukoze statistique, sibyo? Hari ibintu bita decibel, ibintu byo gutega amatwi sound, urumva? Ugiye kugura sound yabo, they are not sounding cyane, sibyo? Nkuko Kano Musaba na Kano Nyakarundi basoundings ku mipaka mu bintu nk'ibyo ngibyo. Noneho ugize neza kugaruka no ku buhande bw'Ubugande, uraza gusaba iba General Jeje Odongo ushinzwe diplomasi y'Ubugande, Ministre de Foreign Affairs y'Ubugande, na Dr. Biruta turamugaruka uyu munsi nka Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda n'Ubutwererane. Ukabona kuva mu ntangiriro mu bihe byatambutse nabo ntabwo kera nibyo abo muri CGL ba perezida babiri muri sawa byari sawa abantu uhungire ba mateke ba Uganda igihe byari bitameze neza, sibyo? Ariko noneho mu gihe cyavuba ukabona Jeje Odongo na Biruta sibo barimo kudiringa muri izi crise entre Uganda et Rwanda. Abantu rero bakavuga ati se nibyo twibaza turaganiraho
Ese nundi modele mushyashya wadutse wa diplomasi. Ubundi gusanzwe hari ryo bita diplomasi y'abasirikare. Ya gisirikare mu ndimi z'icyongereza bita jungle boot diplomasi. Cyangwa se diplomasi ya butine nyine mu kenge. Urimo kureba? Yego. Akavuga se harimo kwibazwa na benshi nange ndimo naka tuganira kuri Prime Media TV. Nundi modele mushyashya ugezweho ese ni kubera iki tutabonamo aba diplomate answer tukabonamo abasirikare kuko urumva ni mpamvu twanateguye iki kiganiro bizwa uko abantu bategura n'ibiganiro abantu bajya tunabinoshera abantu habari bishyize n'icyo kwibaza kuko ikimeke ingano ni ikintu kidasanzwe ibisanzwe byo ntago ushobora gukora inkuru of course ariko muri kureba ariko nituvuga ngo hari aba general batatu bamwe bari kuri ku nzego ziri haye iyo ufashe general murasira ibujumbura ugafata General Kazura I Paris cyangwa se handi ministeri ngabikora y'abafaransa bahita message des armes urumva ugafata General Muhozi I Kigali byose ukabishyira muri cycle y'amasaha 28 kandi ibintu kamemo wajya kureba ugasanga ntabwo twaba tubeshye tuvuze ngo ibibazo bihugu bigirana ntabwo biri angle grande partie des problèmes militaires yego Ni problème diplomatique. Ni nacyo kintu nyina abantu bahita bibaza. Bibaza kuko nta kibazo kiri hagati y'ibisirikare. Icy'ubufaransa n'icy'urwanda. Kugira ngo icya Uganda ni cy'urwanda, icy'urwanda ni cy'uburundi. Kugira ngo abantu babyumve neza. Diplomasi y'abasirikare bite. Kugira ngo abantu babyumve neza babyumva. Kugira ngo dufashe abantu kubyumva neza twababyumva mu byo gukurikira bakubukurikira. At least nibura. Twagombye kuba hagati y'urwanda n'uburundi dupfa ubutaka. Kuko nuvuga ubutaka harazamo military positions harazamo position militaire harazamo kubona umuntu abasirikare bashinzwe bashotorana urumva uvuga utwo kwa mugani abakwiye kuganira kuri ibi ngibi by'umwihariko ntabwo turimo gukosora iki bikorwa turavuga ko tubibona bino navuze ngo ubundi ubugyo ga opinion tukavuga tuti nibyo koko wenda hari ntambara zimaze imisi zihanganisha abantu urumva reka abakunda guhangana bihurire nibo bazirangaje bavuga uri kubona ubwo turavuga ku Rwanda rw'u Rwanda n'u Burundi kuko nitujya mu Burundi uraza gusanga abana nk'ibyo abantu bakunda complaining abano minsi nabyo atumye ministeri y'ubutabera abaza mu Rwanda mu stambutse nibiri bakunda kuvuga ngo wese u Rwanda abantu bashatse guhirika ubutegetsi mu Burundi baba extrading babahe ibintu by'ubutabera ibintu nk'ibyo bishatse kuvuga aho ngatukiraho ngaho ngo wenda abantu batekerezaga ko ministeri y'ubutabera yajya nayo kwishyura uruzinduko rwa mugenzi we I Burundi turimo kujyana koko kestika biri muri cadre y'ubutabera tukamenya ngo nuko bihagaze naho ni naho rukomeye ariko na minister of justice w'u Burundi yaje mu nibyo mvuga nyine yaje mu Rwanda uyu munsi twari kuvuga tuti reka u Rwanda nawe yagiye kumwishyura ngo banoze ibyo batanozeje I Kigali koko nyine rasta time ntabwo haje uwingabo w'u Burundi urumva navuze ngo France simatinda mu Rwanda naho ujye kureba usange wibaza uti ese muri no crise no case ya Uganda n'u Rwanda aba diplomate bahagaze hehe diplomatie proprement dit cyabo proprement dit niba ntabivuze nabi nyine aba foreign affairs mina fete za ndende zihagaze he kugeza ubwo nyine urankuye Burundi wibaza uti hari ukuntu byasaba ndi gukundi kuntu kutarimo paradox urumva tubona iyo message yagiye Burundi ijyanwe nyine n'ukuri diplomatie hagati y'ibihugu ako siyo wagiye ikindi ukavuga uti no muri France bavu ntatinda nuko uburyo abasirikare babana ibisirikare bibana ndashaka kuvuga za Armenia iki byose ibyo byo ntacyo bitwaye karineje ntabwo twahatinda nizo tuzize no kuhatinda hariya ariko nabyo ntibitubuza kubyibazaho kuko nshatse kuvuga ngo na ministeri ibonye n'amahanga ishobora kugira gute ishobora kuba yaba yiseruka muri delegation ya Minafete urumva hakagendamo bakuru b'ingabo kuko impamvu mvuga ibi ngibi tubigaruka abantu tutajya ngo turimo kubajisha mu kiganiro ministeri y'ibanye n'amahanga isa nk'ikombayininga ibintu hafi ya byose wajya muri business hajya mu mutekano hajya n'iki byose bibanye n'amahanga za Minafete za ministeri z'affaires sociales et étrangères nako et coopération internationale ainsi de suite zishobora gukombina urumva no kujuwa role ya byinshi birimo n'iby'imitekano n'iki byose ku buryo ahubwo byakabaye kuko mbibona muri opinion yanjye ko haseruka aba ministeri ubanye n'amahanga muri delegation bayoboye hakaba harimo abasirikare none ubundi abasirikare barimo kugenda niba tutanabona muri delegation zawo cyane aba diplomate benshi ikimekanganiro zine gituma twana kwibaza tukatwara ikiganiro n'ikindi n'ukibaza ngo
ese karenije ahako mujye muri karanga mbabaze tubaze nabakurikiye primo media tv muri commentaire none se aba diplomate baba bari bakwigizwayo mu bijyanye n'ibibazo bihanze igihugu ariko diplomasi iba amamoko menshi wabivuze nawe ubwawe nyabivuze reka n'iyingi nyine nayo ikore ariko ntago imenyerewe niyo mpamvu tubo kwikora ikiganiro n'ukuvuga ngo nako reka tuyimenyere nayo niyo mpamvu tubo kuganira ibindi kuko burya bavuga ko urabizi n'umugano usanzwe ko ikintu gishishikaza abantu atari ugufora umwambi igishishikaza ni ukurasa muri sibure n'ubundi at the end of the day icyo abo bose abo bajenerali bakuri bashobora gukora ni ikizana igikenewe ibyiza ku bihugu byose birumvikana ariko ntabyo byatubuza no kwibaza kubera iki nanone le diplomate en soi basa na reka tubivuge mu mazina yabyo basa na barimo kwigizwayo muri izi kese n'ukwigizwayo cyangwa ni oya hano turavuga kwigizwayo kubera yuko imibano n'amahanga sikwe dushyiraho kabineti ntabwo ariko dushyiraho amaguverinoma sikwe tunashyiraho structure international diplomacy secretary international ya diplomacy turako turajyana kubera ko nigeze kuvuga mu kanya sano wese buravuga ngo nibyo koko iyo mirindi izo ritime dushobora kuzumva ariko hari question issues z'umutekano zigaragara ku maso impamvu uvuga gucya rero no kuvuga ngo ibyo nabyo turaye nk'ababikwepa ku ruhande kwavuga ngo dushobora kuba twibwiraga ko sibyo ibibazo bihugu bifitanye biri diplomatique ariko biri kazima militaire wambwira ikibazo kiri militaire ubufaransa bufitanye n'u Rwanda ikibazo cy'imiterere hagati y'ubufaransa n'u Rwanda wabirebera mu buryo bwinshi butandukanye muri cooperation kuko France ifite imbaraga muri Centrafrique ukareba n'imbaraga z'u Rwanda muri Centrafrique ushobora kujya muri izo proje zabo za total izo muri za carbon delegado byose wabireho byose za total urabyibuka ko aheruka ino aheruka mu Rwanda hanyuma noneho kuri cadre y'u Rwanda n'u Burundi n'undi ushaka gushyira muri cadre y'u Rwanda na Uganda n'undi twavuze ko ufana ntabwo tubatinda ariko wakoze rukambaje kugira ngo ntarye indimi cyangwa arye iminwa ntabwo kunakavugaho agati Rwanda nabwo no kuvuga ngo hari ikintu bita ari inshinga niba ari igifaransa bita reflete no mu cyongereza reflect irakora urumva donc ça reflète quelque chose ça reflète que imitwaro ishobora kuba kuri ibi bihugu inzego z'ubuyobozi njye mbona ki reflète turimo no kwibaza ariko tunatanga igisubizo ku badukurikiye inzego zibishinzwe ziba zarebye vice versa hakurya no hakuno kuko ibi byose bigenwa na bose hazaza nde hazakirwa nande ubwo twanakarebye uwakiriye abagiye bakira bose muri France turabizi ariko ntabwo twaba ngo Burundi ngo hagiye ingendo kazura wenda mu buryo bwinshi yakirwa n'abadiplomate kurushwa yakwakirwa n'abasirikare bagenzi be we never know wenda yakirwa na presidence ibyo ntacyo bitwaye presidence n'ibyiciro byose urimo kureba ariko twakwibaza ngo dushobora kuba sarefrete bigaragaza ko ibibazo bihugu bifitanye bifite miscre military muscles bifite miscre militaire kuko haragenda abasirikare haraganira abasirikare cyangwa icyo ni icyambere cyangwa bishatse kuvuga ngo bishatse kuvuga ngo abasirikare bakora neza akazi aka kazi ka diplomasi kurusha abadiplomate abasivire kurusha abasivire kwa urakoze cyane sibyo kandi ntawantera amabuye ngiye mbifashe gutyo buri opinion yanjye turagaruka ku kintu cyo kuvuga ngo turabona shomaje shomaje y'abadiplomate en soi babihemberwa babyitirirwa muri izi question we have never seen urumva Jeje Odongo azanye package but he's also a general ikigali anaje byakitwa ko ari general umusivire ni umusivire urimo kureba akora akazi ka gisivire urimo kureba we have never seen na biruta ajye Bujumbura cyangwa se aba PS ariko se niwibuka ko ntuzagiye Dr. Edouard Ngirente n'ese ministre ni ministre afaire sociale va faire affaires sociales ariko affaires étrangères ntago ari affaires étrangères kurumva nawe yagiye oya yagiye muri irazindu kwa kozi n'uziri kuri honoraire kwitabira ibirori by'ikindi gihugu n'iki ntabwo ari ibintu wavuga ngo mugiye kuri high table cyangwa around table muraganye mugize gute ibintu nk'ibyo ngibi so nkavuga ngo rero jewe ntabwo kwanza ni muri eta yo gukritika ibikorwa urumva ariko nkatwe dukora ama kwita basesenguza amasenga ku ya relation internationale ama diplomatie n'iki byose twagombye kubyaza muri cyo kuvuga ngo ripareke la diplomatie militaire urumva irimo kuba avance kandi ubwo abanyapolitiki bafite ikintu bashobora kubitekerezaho kundusha ngiye ntabwo ibyo kuba ku mapolitiki ariko abapolitisi bafite icyo babitekerezaho kuko
ntubibaze ngo hano rega muri mu Faransa nabonye yakiriwe na Thierry Burkar mugenzi we nyine mu general ibyo rega hari ntakibazo ntago ndubona hatinde urumva kuko nduburenganza ko bisura bisikare shaka gusura nabikaje na cooperation militaire bakabyira gute ibiganiro bagiranye byibanze ku bibazo by'umutekano muri Afrika kwa kundi bavugaga wenda muri Central Africa binibanda cyane n'umubano hagati y'ibihugu byombi sinzi niba uri kubyumva harimo côté militaire ariko akabamo na côté yindi y'ububanyi n'amahanga ububanyi n'amahanga se barabishizo n'ese wo mu France n'eja Yverodiria niba babiganiriye se bivuze iki babiganiriye gute se ko abantu babiganiriye ibintu bagabafite muri territoire zabo urumva urumva ugiye muri territoire nk'umusirikare fite mafere militaire urimo kureba ikindi none se abantu bashaka kuganira ku bintu kuri issue diplomatique zirimo territoire za ministere z'ububanyi n'amahanga urumva ari abasirikare ari abasirikare none se yego byashobotse barazicekinga ikindi ariko General Kazura yagiye ku butumire bwa mugenzi wa France hari yanahavuze mu buryo bwo kugwiza quantité y'ikiganiro gukene ntago duri faso qualitative ugende nshaka kwatinda ni right yabo guhura kuri iyo muri France ntabwo ni batinda cyane rwose nanabivuze ntange ikiganiro ariko hagati y'u Rwanda na Uganda hadi y'u Rwanda no Burundi urimo kureba simvuga ngo hari ikibazo kuko navuze ngo sibure no kugira ngo ibihugu bibane neza ariko nanone absence y'aba diplomate en soi urumva abantu bagomba maybe kutayibazaho nk'ababinegura urumva bashobora no kugibazaho nka innovation nkagashya nkigisha urumva batamenyereye byose paradox ntangira ikiganiro cyo kwibaza ngo abasirikare ko baganje cyane urumva mu biganiro hagati y'ibihugu n'ibindi hari naho navuze ngo sarofret iyo reflection yo kwibaza ngo birashoboka ko kumbe burya ishu ziri relevant hagati y'ibihugu ari plus secrétaire que diplomatique turimo kujyana garinja sasa ariko wanakwibaza ngo nibyo navuze mu kanya ntabwo nivuguruza ngo ubundi ntabwo paye wo kunenga uko bikorwa ubundi abo bose bajyanye nka delegation cyangwa iki kiganiro kwa tutimo tugikora hanga ariko ntuza murasira yajyanye delegation mu Burundi irimo ndariko bon nta mazina ari specifique batubwiye arimo ariko icyo navugaga mu kiganiro yarajyanye ubutumwa bwa president w'u Rwanda bushyiriye mugenzi we u Burundi kandi mu byo baganiriye harimo kunoza umubano hagati y'ibihugu umubano wa gisirikare nyine umubano wa gisirikare byombi birashoboka none se ntuzi ko byagiye bivuga ko hari abantu bagiye bava mu Burundi bagahungabanya umutekano w'u Rwanda aho rero urakoze cyane kuba ugeze kuri iyo input impamvu ukoze ariko ntagikuraho ya busanza Ubusanze babiruta urumva yabagiye donc kuko reka nkwereke ushobora kuvuga icyo wakwita wenda tuvuge abahinzi barabizi guhinga urumva ugacoca ugasanze ugatera imyaka ibintu bibiri nkura mu bahinzi kandi ntuzi ko harya mpinga uhinga chia seed David na macadamia na macadamia dukomeze ntabwo ndabona macadamia nzazi kweli ngenda mbona mikoro n'iki byose professionnel muri studio ibyo se ndabibonamo ugiye mvuga ibyo nabonye icyo ushaka kuvuga ni kingikira icyo ngicyo ntabwo kibuza abantu kwibaza gutya ngo bavuge ngo ati ni nkuko nabivugaga mu buryo butanegura ariko busa nk'ubwibaza ko twebwe bitubamo nibyo tuganiraho nibyo twibazaho nibyo tugera gute urimo kureba ntibitubuza kwibaza muri yo delegation arimo kuvuga erega kanjo icyo ndimo kuvuga hano nashaka gushimangira nubundi rega aba les individus urumva abantu runaka mu byubahiro byabo bashobora kugenda ariko nkavuga ngo nubundi kuki batagenda sibyo bakuriwe n'abadiplomate nabo barenkiri muri team ariko la diplomatie évolue irimo kwivuza sibe so that it's evolution of diplomacy nta kibazo ubwo rero ushaka kurangiza ikiganiro tukiranga kuko ushaka kurangiza ikiganiro kuko hari n'undi muntu utari mu ruhande rwacu uzatekereza ngo haragawa intege nke z'abantu muri diplomacy oya bo reka ngatubashimange nabyo birashoboka tubashimange tuvuge ngo bajije udong nabare bamubanjije n'iki byose muri foreign affairs bera bane Uganda birutana bamaze amagambo badundigiye bateranaga na mamateke yandaniwe urumva reka twiziremo nk'abasirikare abantu bakunda kuvuga ngo bugendana muhozi ngo umuhungu wa muse yubaje babireka iyo turi mu kazi ibyo umuhungu wa kana kabivamo abari mu kazi nka chief advisor muri security ya president urumva kandi akaba ari chief of staff warrant force yego w'igisirikare
ibyo niko tubifata ibyo andi maranga mutima niki ntago giye nayubakiraho haje umusirikare mu byiba no bigunyuze mu gisirikare kandi tubona rezita yego mipakira fungurwa n'ikindi ariko until today urumva tugeze kuri mu kigabo kiri gutambutsa ntiturabura icyo ko afite ratification aba diplomate proprement dit babi ratifia cyekane abizaba nyuma ubwo ko ratifia ajya no gushyiraho umukono n'ugushyiraho umukono no gushimanga ubira abantu ariko ugushimanga zo nshingano zawe nawe uri moderateur w'ikiganiro cyabisobanura urumva aha twa tuye no ku rugamba harimo n'abona tuvuga bakajya ngo tuvuge twa turi ku rugamba bintu tuvuga nk'ibiganiro kuko nko burumva tukigara twa kwa turi turibaza reka tubyibaze okay twa reka tubyibaze kibazo mbabarira tuzabana abadiplomate bacu nyaba civile muri hehe muragawa rewe peut-être urumva cyangwa no buryo bushya burimo kwiyubaka nabwo tugomba kwakira ni ibintu bibiri kuko impamvu none reka dufata ibyo byombi bibaye ari kugawa baba bagawa hashingiwe kuki uko bibona buriya uko mbibona hashingiwe kukuba oya wakoze ikinyarwanda cyumvikana uko mbibona uko mbibona ntabwo nakuzira uko mbibona wenda nubwo kwa guciriritse urumva kandi nange wenda ndimo kugukaragatereza nko guciriritse kandi gucirika kwako gufite meaning kuri meaning full nuko bishoboka ko eventuellement aho tunye umusirikare sibyo bishoboka kuba yitunye umusirikare ufite imusaruro umutegerezamo urumva wikubye inshuro yo watuma mu civile reka mbikubwiye se jaguteranya abasivile n'abasirikare nta na polemike nshaka hangaha ariko bishobora kuba abasirikare bakora ibintu neza urumva kandi karinjira uzatembereza kamera sibyo uruka turi muri covid 19 ibintu bikomeye cyane bamwe bavuga ngo baduhaye ibishyimbo ngo bageze gutanga ibigori n'ibintu ngibyo ngibyo amajwi y'abaturage yakoze kuza amahoro kandi ibintu bimwe abasirikare cyane bari kubiduha neza urimo kureba no muri iriya ni hari n'abajyaga bavuga ngo ministeri y'uburezi ngo bazayiha umusirikare ayo majwi nayo narayumvise dutotera faso ngiye icyo navugaga mu kanya ubwo buryo bw'igisubizo navuze ngo busa nk'utari hejuru cyane ariko abantu baganiraho bashobora kuba basirikare bakora akazi neza ku rwego rurenze none se urasunikanije ntabwo mutemera ko tubabaza mwe duhibiganiro wese watekereza ko ari iyo mpamvu itari iyo ngiyo bashobora kuba ari intumwa nziza kuko ndabizera bazavuga ngo bonge natekereza cyane arabaza ngo ntwa ni kubitwa ngo utumwe wese aba yatumwe urumva ariko nabone abazambwira impamvu strategica ya cabinet zibaho bamwe bagashingwi abandi gashingwi bazabyumva neza ariko abo question militaire y'ingabo za rasanye zigahangana cyangwa indi cooperation runaka igatumwa mu ministeri y'ubuhinzi akaje kunegosi ibya gisirikare kandi ari ministeri wa agriculture ni abantu bazabyumva neza kundi ibintu bimwe paradox nge natekereza ko revolution ya diplomasi imbere na mbere irimo gutembera mu biyaga bigari sibyo mu biyaga bigari ibyo rero ibyo se ntabwo nabwo ndi kubaza ariko wenda nzagira uyo wambaza nta kibazo nzagira umwanya wo kubaza cyangwa n'ubu na profita ubibona se nka ari ibintu bita sinergie no guhuza imbaraga ebyiri zikabyara ikintu urabona ari sinergie diplomatique cyangwa urabona ari cyanzu ari cyuho gihari cy'abadiplomate dukeneye bo nge nabifata nka sinergie kubera ko niba uriya yagiye ashobora kuba ajyanye ubutumwa n'ubundi ukubiyemo n'ubwa minisiteri y'ububanyi n'amahanga bakaganira ku bibazo by'umutekano nibyo hano ku ruhande rw'u Rwanda na Uganda ariko bakanaganira banafunguye ati rwari ya diplomasi civile ku buryo umusirikare mu jenerali atwara faride irimo diplomasi ambasaderi w'u Rwanda muri Tanzania ninde ni umusirikare no wa Uganda uri muri Uganda no musirikare none se nge numva bishobora kuba byoroshye birashoboka rero ko abasirikare bari muri place nibyo twavugaga muri aka kanya mu buryo ni nacyo kibazo rumbaje mu kanya gatambutse hariya ni Charles Karamba muri Tanzania muri Tanzania General Charles Karamba turamusuhuje abadukurikira muri Repubulika y'Ubumwe ya Tanzania na ndiba ni Beninde uri Uganda wahoze muri Israel ngira ngo niba taramuhinduye so abantu uri mu Rwanda wa ambasaderi banomye nawo n'umusirikare wa Uganda urumva in fact hano biranasa n'ibyuzuza n'izi kintu twa turimo bishoboka kuba abasirikare bafite uruhare rukomeye cyane mami aho rukomeye noneho byo navuga ngo mu by'ubuhinzi bagacoca bakaza bwa ati rero mwa bavandimwe twacoca ibya Uganda twacoca ibya Burundi na pari twagiyeyo ngaho ni mwakire sasa cyo navuga abantu batari bumva neza n'ibintu ubu ngubu twe turavuga twumva turi abantu bari RS reka mvuga ijambo wenda abari dukurikiye bazadutera amabuye bari positive ariko ntabwo ariko twihiye ranking
duhiyabwa nadukurikira byo ntacyo bina dutwaye ntabwo turimo kwitaka ariko hari nabandi bantu bare MP utamenye ko utamenye ko babatekereza bashigira kuri bituvuga bakubakiraho ibindi nubwo nubwo tabyo turimo kubasaba nyine bashobora kongera volume mu kwibaza we ari u diplomate aba diplomate muri urumva mwakuweho mwambo ubushobozi nta kizere mufitiwe mwagize gute rega ari uwo mu diplomate w'umusivile ni mu diplomate w'umusirikare ngiye ko myumva umbabarire kubera ibintu bya diplomasi nese ninjira bose ni ku neza y'igihugu nge ntago ndi kumva impamvu kwibaza ninde kugira ngo byumve neza kugira ngo byumve neza ari diplomasi kugira ngo byumve neza no geti yabyo ni kugira ngo byumve neza nicyo ukari wagira kuvuga ngo ndibo kukuvugiramo bazakumantena tageti yabyo tageti yo gukora diplomasi tageti yo gukora diplomasi ni ukugira ngo igihugu kigirane umubano mwiza n'ikindi bikozwe n'abandi se uwo ari we wese wabikora kuri nje uguye kuri wowe nyine kandi nawe ni opinion opinion yawe icyo navugaga ababona ibintu onward kuko urumva nawe n'umugore wawe mu rugo munaniranywe haza diplomasi externe yande yo muryango ku murenge iwanyu havutse ikibazo urugo rwavutse ikibazo iwawe ikibazo kandi kitarimo violence guhangana kugira ngo tudongo nta ntambara zirimo ariko ikibazo gihari haza fere society cyangwa haza daso kaje daso byagaragaza iki kandi mutarwanye nta kibazo kuko naruru n'urwego rushobora kuza rugacoca ibintu rugacoca ibiki ko gwaza ruzi byumuriro kandi nta muriro waka oya ariko bazi byumve neza ese nta hantu namwe daso z'intervena zigahuza abantu nta birazire basa iyo ese irimo za daso izikurikira nyise cyo n'urwego rw'ubuyobozi nyine n'urwego rw'umutekano w'akarere erega n'umutekano ari urwego rw'umuyobozi mwiza ariko no kubana neza kwanyu bitanga umutekano mwiza none se reka nkubaze none se ko iyo daso ibonye ahantu yambaye imyenda y'icyatsi kibisi urumva ugiye uyireba ndi hariya hakurya nshobora kubona ko hari violence hari hari uguhangana ni nk'uko bakize inyamoto ahantu hatahiye ahubwo hari umwuzure w'amazi wavuga mwagiye kuzimya iki ko hari amazi ni ukuvuga iki nakubaha urugero ndavuga ngo ubonye ibihugu bifitanye ibibazo biri diplomatike mukabona hagiye minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi kandi ahubwo cyangwa wa economy and financial kandi ikibazo gihari atari ubuhahirane ntabwo byabuza kuganirwa dufite ati no saha tuganira kuri ibi ngibi nta twavuze ngo ntabwo turi muri mu gukritika ariko turimo mu kwibaza kandi leta yacu mu kwibaza ibi ngibi ko nkabona gusesengura ibi ngibi urimo kureba yes it making a news wa bya making a news kuko ni ikintu tutamenyereye kuko urumva mu dufasha ibihugu France kwa ikwemo n'u Rwanda dufata Uganda n'u Rwanda dufata Burundi n'ikindi Albert Shingiro na Mr. Biruta koko nibyo bagiye bagirana ama ibintu byo kugana kugira gute ntabwo nta n'ikibazo binatwaye ariko giye kureba ibiganiro bihoraho urumva de façon quotidienne urade kureba usange ni afande Musaba na afande Nyakarundi ariko se buriya baganira kenshi urimo kureba noneho wenda n'ubwo tabera yaraje none si n'ubwo tabera wasubiye none ihangane nguce mu ijambo buriya côté y'abasivile ni bawe ibyo barabishyize ku murongo batahuye barabishyize ku murongo Shingiro ntiyahuye na Biruta Nyakarundi ntiyahuye n'uwo Burundi none nyine ibyo byaho akaba yarashyize ku murongo akaba atahiwe noneho ibyo umva kuko diplomasi iri mu bwoko urampunda sinoga urumva birashoboka ko abasirikare muri sturagica ya diplomasi muri sturagica ya politiki urumva cyangwa se ku migendekere myiza n'imyubakire ya diplomasi na politiki mu bihugu by'ubuyaga bigari nibyo turimo kuganiraho ishobora kuba today ariyo igezweho kurusha diplomasi twari tumenyereye mu ino minsi nacyo bavugiye mu kanya cyangwa abadiplomate ujya kureba ugasanga abadiplomate benshi batumwa mu bihugu ba ambasaderi n'iki byose ujya gusanga ugasanga we never know bashobora kuba baniganjemo nabo mu nzego z'umutekano which is good kinagiye nta kibazo mbifiteho ariko icyo navugaga mu kanya gatambutse mu buryo butarimo nakwita kutarya indimi no kwibaza ngo no kwibaza ngo nyine ega dutekereza hari ababyibaza nima mvu tuzana kuri kamera no kuri mikoro tukavuga kuvuga ngo ese buriya hazaba igihe byo nitaga ratification hazaba igihe nyine abadiplomate na diplomate urumva urumva tubone imirindi yabo cyangwa se hazaba kugendera kucyo twavuze ngo dutange ikiganiro ngo essentiel nuko ibikorwa bijya mu buryo nubundi tuzabona niba ari amasezerano rusange asoza amakonferensi abari ahantu hariya
nundi azasugwa n'abagabo baba general ariko uribwira ngo general umwe Paris general wundi Bujumbura ku masaha 28 general wundi Kigali ni iki byose tware ntago twareka kubivuga urumva gusa icyo nakubwira cyo big up ku majeshi ba generali gose salute urumva ngo rero ariko nufuga ngo nagaherutse gutera isari urabona salute iteye wicaye n'icyo kibazo abasirikare mu mwihangane cyabyimbabazi mwiza urumva iyo manyere mutoye nari kuzagenda nk'abandi gose ndakomanze akagongo karake hari munsubize muri ubu buzima urumva kuko nubwo bikorwa muri mode d'operation yuko ababishinzwe babyifuza sibyo ariko pe uzaza muri commentaire akavuga ngo rero mwebwe ba diplomate nya diplomate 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 muri ku ntebe urumva murarambije sibyo uzaza muri uzayisibe azafite right azafite uburenganzira bwe ndetse les majo profiter cette occasion urumva navuga ngo gose ngo aba diplomate sibyo aba diplomate ariko nimba vuga ngo bakanguke ndabankabije urumva ari ndishinga twakoresha tayo gukanguka ne bakanguke batwireke dukeneye mirindi aba diplomate dukeneye mirindi aba diplomate nyabo urumva wagiye ubona ukuntu ba docteur ni sinzi ba docteur uriya nibaraye bari wa Uganda n'iki byose n'ibyo ngibyo urumva kanija we yaranaje n'iki byose uriya wo muri roni umuga yano mwidasanzwe hari ya rwose naho umuntu yavuga ati harimo akunyu gakeya pe sibyo yego ariko ikindi twavuga hangaha erega uturere ndashaka kuvuga ukuntu isi meze mu bintu bijyanye na geopolitique uturere runaka ibyo bita amareji yo ku isi ipanze tugiye tugwiza abasirikare bazobereye ba masteringa diplomasi byaba ari byiza urumva utwe amareji regio uko isi gabanyije tuvuye Grara Kibiyaga Bigari tuvuge West Africa East Africa Cone of Africa Horn of Africa nako urumva iho ni amagreb gutuje tubifata gutyo ibyo byo muri ko kazi nahe hose nahari abarusiya bari byose birashoboka ko jewe ndabishima tugiye tugira abajenero ba masteringa uburyo bw'imibanire n'ibihugu byaba ari akarusho kuko umva yabaye jenero ari na diplomate urimo kureba ariko nabwo wibuke yuko utwo turemaze kuvuga haruguru turamaze tugize ibyuho penuri cyangwa shortage urumva y'aba diplomate donc ubuke bw'aba diplomate bagakendera pe nabwo nta cyatubuza kuvuga nk'abantu dusese mu politike ko bene ko turere twaba dufite ibibazo bitari bikeya urumva kanije ntago byari ibibazo bikeya raison pour laquelle ntekereza ko byaba ari akarusho ko habaho abadiplomate en soi bafite imbaraga sibyo batumwa bakora ibyo bakora n'iki byose n'ubwo ibyo bakora ntagiye kubijajinga gyewe ariko nabo bandi bakabigira ariko mfashe nka image générale gye nka opinion yanjye kuko nabyakabyifuje mu twose ikiganiro nkabona ko byarushaho kuba sawa kuganje mbona muri za delegation zagiye zitwawe na foreign affairs ariko hagendamo abajenerali hari byo urabizi ko no muri ambassade haba mu military attaché ibyo se bintwaye iki ariko se urabizi neza ni ambassadeurs ni uramuswa byose urumva erega hanga ibyo turimo kuganira harimo inzira eshatu ni byo twavuze mu kanya muri za reflection navugaga kureba ngo dushobora kuba twibeshya ko urumva ibihugu bifitanye ibibazo bijyanye n'ubutabera anso urumva ariko ibibazo biri muri sisiteme y'umutekano ari niyo mpamvu hatumwa aba bantu kugira ngo bafungure izo badeveruye ibyo bintu sibyo ibyo nabyo u Rwanda na Uganda ibibazo by'umutekano nyine ntibizwi hari hanze ibibazo by'umutekano mu bibazo u Rwanda rufitanye na Uganda nta kibazo cy'umutekano kirimo mu bibazo u Rwanda rufitanye na Burundi nta kibazo cy'umutekano kirimo ikibazo cy'umutekano navuze nabisubiza mu kiganiro sinzi niba wakurikiye navuze ko ministeri z'ubanyere amahanga uko diplomasi ziba zubatse zikavaringa ibyo byose noneho ubwo muri za delegations urumva zitwara muri ibyo byose ba bantu bakaba bari mu bagize izo delegation ndetse intumwa iyi niriya bikaba byashobora kuganira ariko diplomasi niyigenga ibyo byose diplomasi igenda no mu bukungu hanyuma ikagenda mu bucuruzi sibyo ni impamvu ibihugu bishobora kugira ibibazo ariko mu gukemura ibibazo aba diplomate bakabijyamo ariko bagiye baherekejwe barangajwe imbere urumva
n'abadashakuvuga nako abasirikare bakabijyama ariko barangajwe imbere n'abadiplomate. Icyo tutabona uyu munsi rero ni iyo mirindi y'abadiplomate ariko akarusho bo nibura barangajwe inyuma nibura bagiye baherekejwe n'abadiplomate tuzi tukabona General Murasira yajyanye na biruta inyuma ye hari icyo byabitwaza ibyo ngibyo kuko umutuma ni uhitamo uwatuma urumva ariko nawe usacinge ufite internet aho ngaho utubwiye nyine inze uri mu rwego ruhanitse wa diplomasi mu Rwanda niba ari PS niba ari minister niba ari kuko uri kubona mu diplomate wa mbere mu gihugu wari president urabizi nawe ibyo ntacyo bitwaye gusa urumva ariko icyo nakubwiraga cyo kwibaza kandi tukakibaza dushaka n'igisubizo kuko ibyo tuvuga byumvugana bose nicyo nangiye kuvuga ngo conclusive conclusion ahanga iki kiganiro umuntu akoze opinion ni ushobora kubyita ushobora kuya umurongo ikajya muri framework ibyo twakwita nka brainstorming yego kuko bashobora kugitanga ibitekerezo bose ariko ntibimbuza kugaruka ku kibazo mbajije icurugutura bwonko kugira brainstorming kugira ngo abantu nyine babite nange ibyo mvuga nurazavuga ibye kandi byose abantu babigandira conclusion yabiherero cyangwa yakakwiye kubi conclusion yagakwiye kuba ebyiri sibyo kubona foreign ministers z'ubunye n'amahanga sibyo zemva ruvinga mu bibazo by'ububanyi n'amahanga nyirizina icyo ni icyambere icyakabiri kuba abo bose bakenerwa aho wabuvuze ko zitigeze kandi bavuze ko shingiro rutababona ndavuga twakoze ikiganiro kuri situation muri amasaha 48 turimo kuganira uyu munsi kandi ntabwo ndimo kwibeshya ko ibyo mvuze abo batagaragaramo urimo kureba noneho cyangwa bitaba ibyo hakabaho strategy exact urumva igaragaza eiza izo nzego zose urumva zakoze strategy hagati yazo kesa soa inzego militaire ariko inzego za diplomasi ntabwo asize urundi zose zigaba ziri kumwe eiza n'abandi bashobora kujyamo birumvikana ubwo ubutabera yajyamo yagiye gutuma ibintu nk'ibyo ngibyo kubera ko impamvu uvuga gutya ubutaha abantu bashobora kuzagira ikibazo cyo kwibaza ngo ese nibyo yakoresheje ama versus urumva ese aho ntabwo abasirikare bashobora kuba barimo bacungirwa muri rupe urumva ni imbaraga z'abasirikare zikaba zirimo zifata mu biganza urumva imbaraga za diplomasi prerogative nyirizina zitari izabo kandi ibyo nakubwiye ngo abantu batekereza ibintu byo gusa nk'aho bakaburamviriza ubuzi ibyo bashobora gutekereza ibyo ngibyo babitekereza ibintu byinshi bakavuga bati mwebwe muri ibeshya ngo muri abadiplomate ko batara gutuma Uganda se ko batara gutumye Burundi wowe uraho ngaho nk'iki nyine abadatekereza nkatwe ibyo babitekereza kugeza ibyo ntekereje yego niyo mpamvu dukora ibiganiro nk'ibyo byo kuvuga ngo ese bimeze gute aha naha bimeze gute cyangwa se nk'ikibazo urumbajije ngo byagenda gute kugira ngo bigende neza nyine hakorwa byose kugira ngo n'iki kiganiro kiburire muri kiganiro cyashobora kuburiramo buriya ntitubonesheje iyo tumenye ngo muri delegasi niyi hagiyemo n'abadiplomate benshi bari kuri high level ariko nibo ndetse nabo bagiye bayoboye bariya France singitekerezaho ngende kuri Uganda no Burundi ariko inifu wadushobora kubona General Muhoze urumva va Evier Kampala Kigali sina chef d'état major wuzuye urumva nuwungirije ibyo ntacyo binatwaye twebwe nk'abantu dukora ibiganiro muri ibi bya politique na diplomasi ntibitubuza kubitekerezaho ese cyo donge ntakazagira ese igisigire ke ntakazagira undukarona bujumba naho hagiye undi urimo kureba ibyo nabyo ntacyabuza abantu kwibaza ngo igihe abo twavuze haruguru mazina tutakubona tutashobora tutakubona kugaruka mu kaganya kandi rakaza ngo birutari wowe wahe uri ariko nyine kubera yuko intumwa ntikubitwa urumva ni ku mugani w'ikinyarwanda nawe kayinije abo wagutuma watumika ugatanga ubutumwa cy'ingenzi n'uguha agaciro wabuguhaye ibyo byose wende bishobora gutuma bitajya no kuri ampulere tubivugaho ariko twe mu kwibaza our right natwe rega abakora kuri politiki na diplomasi nk'uko ubona Manchester United biba byakinye byo gutama derby ntako tubutuma muri derby politiki na derby diplomatique natwe haba hari kimekinga niyo tukakivuga hari ni impaka ndende zikomeye cyane kandi rero ubu mvuga ngo ruzaza ariko atakaza kugira ngo ushishikaje kwiki njye biranshishikaje ko ndabikunda ndabyibazaho nyine kuko petete reke uzaza muri commentaire agomba kuba nawe ari umuntu ubikunda
kwa kugira ngo umuntu azafe gufata umwanya warebye ikiganiro nk'iki nuko naho akunda ibintu nk'ibi agikunda of course niyo mpamvu ngire urumva mushobora kuba amacuro nk'ibi mu bitanu ariko buri mwese ubona abayikeneye abayisura abagira gute ibintu kandi on ne sait jamais ntabwo turanga ngo twiunderestimating ngo kwisuzestime nk'abantu badafite icyo duterera ku mibereho y'ibihugu ibi tuvuga byose hari nzego zose zirabyumva urumva David reka dusoza kandi muri uko gusoza ariko nge dusoza muri uko gusoza binagaragaza icyo niba hariho nka ba marshal cyangwa kanije bo batandatu batanu bari mu 19 icyo bifuza ni nk'icyo ngicyo nyina ngo tubabone mu makoti na karuvati uri yo kubabona muri tashitash na madoadoa cyangwa se niyo madoadoa viz iyo diplomasi urumva nabyo tubimenye abantu batangiye kwitoza no kusesengura tuvuga tutikumbe buriya hashobora kuba hariho ako karusho abantu batangiye batekereza cyane nkuko abantu bari kwibaza bati kumbe muhozi ibyanane nawigeze kuvuga ati wampa igihembo urumva kumbe hari abantu babashobora batashobora bifuze ngo mu myaka iri imbere amajenerasiyo azaza abantu batangiye batekereza yari banifuza kuba diplomate urumva mbere yo kujya muri la sentence muri yerika n'ahandi arahoze mwagomba kujya muri military academy igapo kujya ngo uzamo diplomate nyawe tuba tubwira n'urubyiruko tuvuga ngo niba sha ukunda diplomasi mbere yo kunyura muri yerika nushaka kunyura igako muri cadete niho uzaba mu diplomate mwiza evangel imyaka 15 55 ngira ngo na muri ari amashuri y'abasirikare biga diplomasi eh nta kibazo yarumva mugenzi wa bon navugaga nyine tabuka nana ajya ko kubigisha navugaga aho byahira umuntu kurushaho kuko hari umuntu uvuka avuga ati nzakina muri arsenal akajya muri academy nashaka nkubwira abantu gutangira kumenyera no kwitoza no kusesengura no gukoresha ubwenge cyane bakareba academy yababera nziza izaba indoto zabo mu gihe kiri imbere nyine tukavuga ngo iyi ni modeli igezweho abantu bashatse bakwitoza hakeka nese wazayitoza utarabona koporo none se uribwira ngo bizagenda gutyo gusa niba muhozi ashobora gukemura iki kibazo n'u Rwanda uribwira ngo bizagenda gutyo bidasize iyo jurisprudence politique na diplomatique izo ngero zizifashishwa n'abaziga urumva n'amakaminuza profeseri bazazijya gute ariko n'ababyiga n'ababikunda nabo bazahera bakayiha yo kuvuga ngo we never know mbere yo kugira ngo mbe kanaka reka nyure hariya nzatanige gutya nanjye nzakore nka kanaka niyo abantu bakura barori modozi cyangwa urori modoringi naho ngahituruka so niyo mpamvu twanagiye tuvuga kuri ibi biganiro ntabwo tuba twishimisha gusa tuba tunarangira abantu bose urabona nk'agafureshi kagana ntubona ko nabo yivugiye ngo abandi byarabananiye ngo baduhe igihembo neza ijambo kunanirwa kuki yari koreshejeze ariko ntumva nyine ukuntu abantu bananiwe hashobora kuba arimo kunanirwa ku bantu benshi rero ndabiyura muke wirirwe